sanga abantu bage ariko se akakanya ngo umuntu wakize guti ngo ngariko ngo kurango nanu gusenga gusara ninde wababwiye ko imana ihamagara bakene gusa ngo buriya ngira modoka ntivuye kuzimu nibi kuzimu havi modoka mwijuru hatavi modoka Imana twiringiye ni Imana ishoboye byose yashobora kukugira umukire yanakwemera ukaba umukene Jehova irera aririmbye ngo nibwo bumana bwa ishiraho abami ni nayo ishiraho abagaragu igira babo igira abantu ba bose ni nayo igira abantu abazamu bo mu rugo nibwo bumana bwayo wibona mwene so yatabawe ngo uvuge ngo ni satani mutabaye gute si imana dukorera iratabara yewe navugiye imana nambaye ubusa tazi ko bambara nigeze nsura umuntu hari Musanze kuko nge nari ntuye ahitwa kukabatwa mana turagushimye kubwa ijambo ryawe uyu mwanya tugiye kwakira umukozi wawe dusanzwe tuzi ko umukoresha mwami reka uyu munsi umukoresha birushije mbere mwami mbaraga n'amavuta zawe bimugaragareho muco umugaragareho mukawera baneka kuri we cyane natwe itorero twiteguye kwakira ubwiza bwawe biturutse mu ijambo biturutse mu bihanuzi biturutse mwami mu buhamya manda zose ushaka mwami kumukoresha mukoresha birushijeho Yesu urakoze mwuka wera tugukomeye amashyi tugushimira aya mashyi ni ayawe izi mpundu ni izawe haleluya dukomere imana amashyi twakira umukozi w'imana yesu ashimwe haleluya nari mvuze ngo haleluya ndashimira imana data wa twese niyo yangize uyu nguyu ndi we ndashimira ubuyobozi bw'itorero bwantekerejeho mu bavugabutumwa bose bari muri iki gihugu no hanze yacu akaba ari njyewe uyu munsi bemera guha ikaze ngo nze tuganire ku ijambo ry'imana ikaze bampaye nanjye ndaribasabiye mu bwami bwo mu ijuru sabiye umugisha umukozi w'imana nsanze abwiriza amagambo meza kandi aryoshe sabiye umugisha abaririmbyi mwebwe mwese mwaje gusangira n'imana kuri aya meza basabiye umugisha uturuka mu gihugu cyo mu ijuru ni ubwa mbere ngeze hano ariko ntabwo ari ubwa nyuma nitwa Nyirapasika Vestine ndi umugore ufite umugabo n'abana bane n'abandi turera ku izina ry'umwana nitwa mama Baraka nari mvuze ngo ku izina ry'umwana nitwa mama Baraka ndi umukristo mu itorero rya DPR ndi umudiyakoneze usengewe n'indi mirimo imana ishoboje hanyuma ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali ubanza mbibwiye ndashimira imana kuba ndi hano ndashimira imana iciye inzira ngatambuka maze iminsi mfite ubutumire bwanyu hanyuma ndashimira imana inshoboje kugera hano nazanye na shoferi reka tumusabe nawe ahaguruke azamure ibiganza nawe tumwakire mu nzu y'imana haleluya haleluya turi ku ntego y'ijambo igira iti imana yongera igira ite
yongere twiyereke sibyo uvuga ngo hari igihe twigeze tubona kugira neza kwayo kandi n'uyu munsi turacyabona kugira neza kwayo titwari twanabihaga kuko nta rwego umuntu ageraho ku buryo atakenera imana abantu ko batanyumvise ndabagira nte narimvuze ngo nta rwego umuntu yageraho ku buryo atakenera imana imana tuyikenera tutarashaka twamara gushaka tugakomeza kuyikenera kugira ngo tubyare twamara kubyara tugakomeza kuyikenera kugira ngo abana bacu babeho wagira umwana uri muri garidiyene uwe bati yabaye nagiraga umwana uri mu wa mbere nta rwego wageraho ku buryo utakenera imana turi ku nsanganyamatsiko igira iti imana yongere itwiyereke mukomere imana yacu amashi intego y'ijambo n'ubundi turayisanga mu butumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice 21 nabonye mwebwe mwahere ku murongo wa kane ariko ndikumva twahera ku murongo wa mbere umurongo wa mbere ubutumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice 21 ku murongo wa mbere mutwe w'ijambo ravuze ngo Yesu yiyereka abigishwa be ku nyanja ya Tiberia hanyuma y'ibyo Yesu yongera kwiyereka abigishwa be ku nyanja ya Tiberia yiyerekana atya Simoni Petero na Toma witwa Didumo na Natanayeli w'Ikana y'i Galilaya na bene Zebedayo n'abandi bigishwa babiri bari kumwe gatatu nuko Simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba yihera aramubwira bati natwe turajyana nawe barahaguruka bikira mu bwato ariko bakesha ijoro ari ntacyo bafashe ewe reka tuwasubire hano ku murongo wa gatatu aravuze ngo nuko Simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba aramubwira bati natwe turajyana nawe barahaguruka bikira mu bwato ariko bakesha iryo joro aha ntacyo bafashe namwe niko havuze umuseke umaze gutambika Yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja ariko abigishwa ntibamenya ko ari we Yesu arababaza ati yemwe bana banjye mufite ibyo kurya baramusubiza bati ntacyo wabibona he Yesu atagushigikiye uwo muri kumwe munkorere mu kiganza umwumbwire ngo akagasura dufite ni Yesu noneho ku murongo wa gatandatu aravuze ngo arababwira ati nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato murafata kuko nuko barajugunya kibaba bakibasha kurukurura kuko izo fi zari nyinshi wamwigishwa Yesu yakundaga abwira Petero ati ni umwami Yesu nuko Simoni Petero yumvise ko ari umwami akenyera umwenda kuko yari yambaye ubusa iroha mu nyanja ariko abandi bigishwa baza mu bwato bakuru rushundura rurimo ifi kuko batari kure y'inkombe ahubwo hari nka mikono 200 bomotsi musozi babona umuriro w'amakara n'ifi zokeje ho umutsima 10 Yesu arababwira ati
imuzane kwifi maze gufata 11. Simoni Petero yikira mu bwato akurikira urushundu uri musozi rwuzuye ifi n'inya ifi nini 153 ariko nubwo zari nyinshi zityo urushundura ntabwo rwacitse. Yesu arababwira ati nimuze murye rihagira n'umwe wo muri bo muri abo bigishwa be utinyuka kumubaza ati urinde kuko bari bazi ko ari umwami mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Mwanyemerera tugasoma no mu butumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Matayo ibice 11 umurongo wa 4. Matayo ibice 11 umurongo wa 4 aravuze ngo Yesu arabasubiza ati nimugende mubwire Yohana ibyo mwumvise n'ibyo mubonye. 5 impumyi zirahumuka, ibirema biragenda, ababembe barakira, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazurwa, abakene barabwirwa ubutumwa bwiza, kandi hahirwa uw'ibyanje bitazagusha. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Sinzi ukuntu byagenze, ndi kumva mikoro foni itari kuvuga neza ariko ndagerageza. Amen. Nababwiye ko maze iminsi mfite ubutumire bwanyu, umutware rero azi ko ndi hano yambwiye ngo nashimira umwami wacu Yesu wemeye kwishyira hindushi. Abandi tumenyereye ko bakunda ufite, abandi bakunda guha uwo batekereza ko nawe azabaha. Tumenyereye ko iyo ubaye imfubyi abantu baravuga bati amarira y'imfubyi ntawayakira, nimero zawe bakazihanagura muri telefone. Ariko Yesu ni we wenyine wavuze ngo ni njyewe se w'imfubyi. Iyo ubaye umupfakazi abantu batangira kugushakira amazina, abavuga ngo uri umuteramwaku, abavuga ngo ni kwi wanyu byaba mwabaye. Ariko Yesu we abwira abapfakazi ati rata ni muhumure, ni njye murengezi w'abapfakazi. Abantu batananiwe ari bo bamukomera amashi. Uyu mugabo witwa Yesu ntiwamuvuga ngo uzamurangize, ni umugabo utagira uburebure washobora gupima ngo ubishobore, ubugari bwe ntawabuheza. Niwe wenyine watsindiye isoko ryo kurengera bera. Imana Data iherutse kuremesha inama mu ijuru. Iyi nama icyari ku murongo w'ibyigwa ni ugucungura umuntu. Imana niyo yari ifite igitabo mu kuboko kw'iburyo kwa. Hanyuma rero Imana ifata ijambo. Abatumirwa bari muri iyi nama n'ibizima n'abakuru n'abamarayika, naye si inama yari ayicayemo. Hanyuma Yohana ngo nawe yari ayirimo mu buryo bw'umwuka. Hari igihe duterana mu nama mu ijuru mu buryo bw'umwuka, ubundi abana b'Imana twebwe duturiye ijuru mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu tudatinya ibiciro by'ibiryo. Avuga bati umuceri wahenze ukaririmba ngo ubw'umwami Yesu ankunda. Twe dutuye mu ijuru mu buryo bw'umwuka.
Niyo mpamvu bagusebya ugahagara ukaririmba ngo kuko umwami Imana izantabara. Nico gituma tamwara. Bavuga bataragwa kugasi ukaririmba ngo iby'Imana ikora biradutangaza. Bakavuga batazaseba ugahita uririmba ngo rimuri twebwe ikibitubwira n'imirimo yose igenda ikora abayivuga nabi bayibeshera ubagira inama barekeraho kutari gucuranga curanga umuzika Niya dutara nishoni mana irashishoza ntiyabyemera tumuntu wanjye namukomeraho avuga ko yadutaye barabesha cyane Niya dutara nishoni mana irashishoza ntiyabyemera tumuntu wanjye namukomeraho haleluya avuga ko Imuri twebwe ikibitubwira n'imirimo yose igenda ikora abayivuga nabi bayibeshera ugira inama barekera urekeraho haleluya nari mvuze ngo abantu bose bemera Imana kwiriho bazi ko ariyo data wa twese batuye mu ijuru mu buryo bw'umwuka nubwo turwaza nk'abandi nubwo tubabarira muri karitsiye ariko twe dutuye mu ijuru mu buryo bw'umwuka wagize ngo ubutarasebye wagize ngo ubutarasebye gusa amagambo birirwa batuvuga uzi imitego badutega uzi ukuntu baguharabika bakajara kuri social media bakagusebya udatuye mu ijuru mu buryo bw'umwuka wagwa nk'abandi impamvu tutagwa nk'abandi nuko dutuye mu ijuru mu buryo bw'umwuka Yohana aherutse kubivuga neza haravuga ngo uzanesha wazahabwa ibuye ngo ryanditseho amazina ye iryo zina nta muntu urizi ariko mana niyo mpamvu baje mu bapfumu bagatongera nyirapasi ngo apfe umupfumu akabona izina nyirapasika ariko irindi zina ryanditswe ku ibuye ntabwo aribona ikumva mfashije kandi ni mu ntera umujinya nzagaruka muririmbye ararimba ngiyo nzira abagenzi nubwo baba ari abaswa ntabwo bazayoba kuko ngo buri wese azisomera nibiba byanditse mu cyongereza n'abatarize tuzakivuga tuvuge ngo I love you niba byanditse mu gifaransa n'abatarize tuzagisoma tuvuge ngo umfatishe Monique Chambere imana yacu ntibesha oya icyakabiri gira imbabazi icyagatatu ijambo ivugiye ubwayo
uri uzaho gerageza kugenda neza ntabwo ndica gahunda noneho rata Yohana iyi nama yarayirimo mu buryo bw'umwuka icyari ku murongo w'ibyigwa muri iyi nama ni ugucungura umuntu Imana ibishize umuntu ku isoko avuga iti ninde wafata iki gitabo akakibumbura akamena n'ibimenyetso bigifatanije ibizima biti nakuriye kwambara ubusa birimo Imana iti nyine ni ukugira ngo umuntu acungurwe harimo n'ikamba ry'amaho ibizima biti twebwe iryo soko ntabwo turarirema abamareka bakareba ati so antoka nica umumuro bavuze mani ti kugira ngo umuntu nyine ababarirwe hagomba kumeneka amaraso abamarayika bati natwe iryo soko ntabwo turarirema Yohana ari mwese abonye habuze nomu ngo atangira kurira igihe ari kurira ngo abona Yesu arahagurutse atera intambwe ya mbere atera intambwe ya kabiri atera intambwe ya gatatu asingira igitabo cyari mu kuboko kw'iburyo kw'Imana aravuga ngo njyewe nemeye kugenda Yohana yumvijwiri mubwiye ngo noneho Yohana wirira wirira intara yo mu muryango wa Yuda igishitsi cyo mu muryango wa Dawidi aranesheje ako kanya Yesu atsindira isoko ryo kurengera abera abatananiwe mu mukomera amashi asikubwiza bantu twari kumwe ku cumweru narababwiye ni Yesu ni umuhanga yafashe ubwiza afata n'umuntu aje gucungura akora balance asanga umuntu aremereye kuruta ubwiza ngo ahita afata ubwiza arabwiyambura aravuga ngo nyira pasika akwiye gucungurwa haleluya kabiri afata icubahiro niba hari ikintu abantu bakunda ni icubahiro Yesu ngo yakoze balance asanga Damaseni nabatumanyeho na Veda ngo asanga niba bafite agaciro kuruta icubahiro ngo nacaragisiga aca bugufi ubundi abahanga bavuga ko Yesu yari afite ubwenegihugu butatu ubwenegihugu bw'ijuru ubwo mu isi n'ubw'ikuzimu Yesu aramanuka aza mu isi yemera guca bugufi Mariya aramutwita Mariya atwite Yesu Mariya yahuye n'intambara kuko Mariya yari asabwe n'umusore witwa Yosefu abantu batangira kumenya ko Mariya yasamye kwa twite babwira Yosefu bati Yosefu tukubwira ngo uje kwa Margarita ukanga
tukubwira ngo usabe nyiramiteja ukanga ngo Maria ni ufite ubuhamya bwiza none ubuhamya bwa Maria bwapfuye kera Yosefu ati ndashwanyaguza ndamenagura ndubika ndaritagura ndahambiriza mwivuga nabi Sheri Sheri aracyafite ubuhamya n'ejo bundi twari turi kuri kanyarira baramubwira batigenza make kuri kanyarira si wamenye ko atwite Yosefu ati ndashwanyaguza ndamenagura ndubika ndahambiriza bati buretse kuhambiriza no kubika no gushwanyura na nubo yambaye mariniyeri reka nguhanurire ikigeragezo Yesu afite myinyungu aragisapotinga muranyumvise cyangwa ntabwo mubyumvise iya gifite myinyungu aragisapotinga ikanongere nguhanurire ikigeragezo cyose utagizemo uruhare kirangira ukiri inyanga mugayo uzasoma inkuru zayo Yobu yibereye mu masengesho Yobu ari gufasha impfubyi buri abahanga bavuga ko Yobu yari umukire uzwi yari umukire uzwi Yobu yafataga ibyo kurya akagenda akajya mu muhanda agahamagara impfubyi n'abapfakazi akazigaburira Yobu yari umukire ufite igihugu akamaro akagira n'Imana umumaro hanyuma Imana igera ku rwego imwirata igera ku rwego igirite umunsi umwe Yobu yigiriye mu masengesho Satani ngo abana b'Imana baje gushengerera Imana irebye ibonamo Satani avuga ati niko Satani kutatumiwe muri ibi birori Satani ati nitumiye Imana iti nagize amahirwe uraza kuvuye mu isi kutambagira no kuzerera wabonye umugaragu wanjye Yobu ukuntu ari umukiranutsi Satani ati buriya Yobu si yabuzwa n'iki gukiranuka afite umugore mwiza ukimwubaha Yobu atereka amaso amaso ye ni mazima nta kibazo afite none afite n'ubutunzi Imana iramubwira ngo ceceka Yobu ibyo ntabwo ari byo bimutera kunyubaha ahubwo Yobu azi ko ibyo atunze ari njye wabimuhaye atari yanatunga Yobu yari inyangamugayo ni kimenye imenye kugira ngo umenye ko Yobu tudapfana ubutunzi bwe ndabuguhaye ariko icyo ntaguhaye ni ubugingo bwayo iyo ngeze hano mbwira abantu nti ndashimira Imana yimanye ikingenzi aba bantu ziko bananiwe di cyangwa dutaye nari mvuze ngo ndashimira Imana yimanye ikingenzi wabura ubutunzi ariko ukabona ubugingo aba bantu ko batanyumvise wareka gutunga imodoka ariko ukabona ubugingo ntabwo imodoka iza n'ubugingo ahubwo ubugingo ayo bufite ni imodoka ziraza shome bais Imana yimanye icingenzi Satani ngo ava imbere y'Imana Yobu yibereye mu bihe byiza agiye kubona abona intumwa iraje iramukomanza iti rekeraho gusenga Yobu ati uretse nta cyambuza gusenga intumwa iti nuko utari wamenye inkuru nzanye numara kuyumva ntabwo urongera no kuja mu masengesho Yobu ati nubwo hazi ibyago byose nda mahoro tumwira mubwira ngo uretse tumwira mubwira ati abana bawe ntuzi ko bari mu nzu ya mukuru wabo bari gukora anniversary Yobu ati ndabizi uyu mwanya nta mwana wawe n'umwe uriho bose barangiye Yobu ahita abwira intumwa ati naringize ngo ni Imana yapfuye naho ubwo abana bagiye ngasigara nitanga abana abantu ntabwo bari kunyumva we Yobu aravuga ngo njye navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye niba hari umugabo wakojeje Satani isoni n'uwitwa Yobu njye ningera mu ijuru nzamusengerera
Satani ngo aramwara intumwa ibwira yo bati ntacho bigutwaye nabucura yagiye yo bati tanga babucura ndacari kumwe nayo yo baragerageswa bigera igihe umugore we amubwira atumva ubu nzaje ndaguhamagara ngo iki abana bose barangiye sinzongera kukwita ngo papa runaka inshuti zayo buziraza isanga ari kwishimisha urujyo zari zizi yobu yambaye kositimu zari zizi yobu ari kuzisohokana muri mariyoti zari zizi yobu abana be bari kwiga kingi dom bari bazi yobu abana bari giriniris aiwe bari bazi yobu yambara kositimu y'igifungo kimwe basanga yobu ari kwishimisha urujyo baramubwira bati yo utatubeshe urabona uzongera kugira umubiri muzima yo babasubiza ijambo riryoshe nkunda arababwira ngo haracyari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa kirongera kigashibuka haleluya iyo gitemwe igishitsi kiguma muri uwo murima ko muri kunyumva igishitsi kiguma muri uwo murima nubwo bacihanagurizaho nubwo uvuye guhinga yacicaraho nubwo abana bagiteraho baro ariko ngo uwagiteye ntabwo akangwa n'amaboko yagitemye ngo arongera agategeka imvura agategeka imvura agategeka imvura kayibwira ngo genda ugwe mwawuriya murima gishitsi cyagumye mu murima humura uko watemwa kose upfa kuba utararanduwe uko watemwa kose uko bakugira inama mbi uko bategura kugusebya buri wese akabiherekana n'undi iyo utaranduwe uwaguteye uwaguteye ugufiteho ububasha ufite ibyangombwa by'ubutaka utewemo ngo ayongera gutegeka imvura imvura ikagwa imeno tuzi ko igiye we noneho rero komana inshuti ziramubwira ziti yo ushaka wakwihakana iyo mana ukipfira yo bazibwira ijambo riryoshe arazibwira ngo kubaha imana nibwo bwenge kandi kuva mu byaha arabwira bati yo weho warangiye arabwira ati reka da ngewe ubwanje nzi ko umucunguzi wanjye ariho uruhu rwanjye nubwo rwabora zareba imana nambaye undi mubiri aravuga ngo amaso yanjye aravuga ngo ntabwo ari ayundi komera imana amashyi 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 komera imana Mani gumbugish. Hallelujah. Hallelujah. Narimvuze ngo ikigerageza uko cyasa kose. Iyo utakigize mu ruhari, kirangira ukiri inyanga. Yo baragerageza agera ku mugihe avuma umunsi yavutseho. Yo bigera igihe atumira imana mu rukiko abahanga bavuga ko yobu ariwe wabaye uwa mbere
muguhangara kuzana imana mu rukiko imana iramwemerera iraza baraburana imana imubaza ibibazo abanga bako bigera kuri 69 yo babona 0 bice 42 yo bazamura amaboko aravuga ngo nzi yuko ushobora byose nuko iminsi yatumye ngutumira mu rukiko ariko mana ushoboye byose iminsi yatumye utumira imana ariko humura kuba utarapfa nico gishoro ukongera ukiyuzuza n'imana kuba utari wapfa nico gishoro kugira ngo wongere wiyuzuze imana mice 42 aravuga ngo yobo amaze kwihana imana iravuga ngo yobo we ngiye kugusebezuriraho wasebeye iramubwira ngo kumenya kugira ngo umenye ko ndi imana yagukomerekeje akaba ari nge uje no kukomora abagututse abakuvuze yobo bakwiye kuza kugusaba imbabazi kandi bikoreye mbaciye amande bibiri avuga ngo nuko imana ihira yo ubwa nyuma kuruta iyo utakigizemo uruhare kirangira ukiri inyanga Mariya baramuvuga we bibiri avuga ngo Yosefu yari umukiranutsi mureke mbahanurire naringize ngo dukiranuke tugere ku rwego imana ari idutangira ubuhamya se muranyumvise mushumba nubwo atabugutangira kiranuka wowe ugere ku rwego imana igutangira ubuhamya bavuge ngo ufite izindi mbara gukoresha imana ivuge ngo hoya navuganye nawe ari kuri kanyarira navuganye nawe ari kuri kizabanwa yirije ubusambugana nawe ugere ku rwego imana ari gutangira ubuhamya Yosefu ngo yari umukiranutsi yigira inama yo kuba benga Mariya rwihishwe umugabo witwa Yesu ndi kubabwiraho aravuga ati ntabwo mama yaseba narazanywe no guhesha agaciro abatari bafite agaciro naraje kwishyira hindushi ntabwo naceceka iyo usomye bibiliya iravuze ngo nuko marayika w'umwami imana abonekera Yosefu mu nzozi abahanga bavuga ko aho uzasanga muri bibiliya handitse ngo marayika w'umwami imana uzamenye ko ari Yesu hanyuma marayika w'umwami imana ni Yesu ava mu nda ya nyina aragenda avuganira nyina kwa Yosefu amwiyereka mu nzozi ati niko Yosefu witinya kurongora umugeni wawe kandi ubwo Mariya we ari kumva Yesu ari mu nda naho Yesu yagiye no kumuvuganira he wampera wo muri kumwe mu kiganza wa mumpera ikiganza nkabahanurira mumbwire ngo ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni ubuzima bukorwa n'isoni nubwanze kumwakira naho ubuzima bwose bwakiriye Yesu aburinda gukorwa n'isoni iyo wamwakiriye ugeragezwa nk'abandi ariko ibyisha abandi siko weho bikwica burya ibyica byose ntabwo byica bose haleluya ibyica byose ntabwo byica bose Yesu avuganira nyina abwira Yosefu ati ahubwo tegura ubukwe Yosefu ati mani mbabariye gutegera amatwi amagambo y'abantu Yesu aragenda yisubirira mu nda ya nyina yari amaze kumurwanirira kuko nawe akurwanirira bucece uvuge ngo amen Yosefu na Mariya barabana Yesu amaze kuvuka Herode ashaka kwica Yesu Yesu aravuga atariko uyu mutipe witwa Herode azuwondiwe ngo arashaka kugira ute Yesu arongera abonekera Yosefu amubwira ati hungisha umwana na nyina kuko Herode arashaka kugira gute Yosefu azinduka kare kare afata Mariya na Yesu arabahungisha
hari igitangaza Yesu yakoze ari uruhinja kitanditswe muri Bibiliya. Nusoma uzasanga ijambo rivuze ngo imirimo n'ibitangaza Yesu yakoze ni byinshi, ntawabona ibitabo yabyandikamo. Hanyuma Herode ashaka kwica Yesu, abwira abanyabwenge ngo nibamara kubonaho Yesu ari bagaruke bamubwire. Bibiliya ivuga ngo baburizwa n'Imana mu nzozi. Herode ategereza baramuha amakuru arababura. Herode arahaguruka ashaka kuja kwica Yesu. Yesu na Yosefu na Mariya, abahanga bavuga ko batambutse ku bantu bari kubiba amasaka. Bakimara gutambuka amasaka ahita yera, amasaka ahita. Noneho Herode araza, ageze kuri ba bantu bahoze babiba amasaka, arababaza ati niko, nta mugabo ufite indogobe n'umugore n'agahinja banyuze hano? Abandi bati reka twibuke. Umwe ati vurema donko so banyuze hano kera. Undi ati mubwiza ukuri, kuko banyuze hano turi kubiba aya masaka, none amasaka areze. Yabaye muri hano mwa mukomeye Imana amasha. Herode ati burya bambwiye amakuru, amazi yararenze inkombe, amasaka arinze yera, uza aba bantu nazabakurikira nkazabafata. Ngo yigira inama, niho yateguye jenoside yo kwica abana bose b'abahungu batarengeje imyaka ibiri. Izo zari ingingo z'ingenzi. Amakuru arambuye ni saa sita na 45. Gusa ubwo ndacabahaye ubuhamya, iminota yanjye irarangiye, naho ikindi gihe. Noneho rero Yesu akomeza gukura akora ibitangaza. Muziko yagaburiye abantu 5,000, kandi noneho igikuru yakoze yahaye abatari bagira agaciro agaciro. Abagore nitwe twari twarazanye icyaha mu isi. Yesu arangije abwira se ngo ubwo ngiye gucungura umunyabyaha, nyemerera hanyuze icyaha, ari naho nyura ndimbabazi, tubyara umukiza. Muranyumvise se? Ahanyuze icyaha ni naho hanyuze imbabazi. Yesu muziko yagiye kuzura ba Lazaro, ba nyirabukwe wa Simoni, abigishwa ibyo byose barabirebaga. Muribuka ko Yesu yagiye kwa Yayiro, azura agakobwa ka Yayiro kamaze amasaha 6, niko abahanga bavuga. Yesu arakazura, babarutimayo, Yesu arabahumura. Hanyuma igihe kiragera agiye kuducungura, kuko nibyo byari byamuzanye, yemera guca bugufi. Arakubitwa afite ubumana, yagiraga ubumana 100%, akagira n'ubumuntu 100%. Yemera gukubitwa, arabambwa, abigishwa baratatana. Aha rero kwisanganyamatsiko y'uyu munsi, Petero ngo yari yagumuye abandi bigishwa basubira kuroba. Ubundi Yesu yahamagaye Petero, Petero ari umurobyi, kandi buriya Petero ngo yari umuhanga mu kuroba, kandi Petero yari umukire. Yari umukire. Usanga abantu bange ariko se aka kanya ngo umuntu wakize gute ngo ariko ngo kurango nanu gusenga gusara, nindi wababwiye ko Imana ihamagara abakene gusa? Ngo buriya ngo iramodoka ntivuye ikuzimu? Niba ikuzimu hava imodoka mu ijuru hatava imodoka. Imana twiringiye ni Imana ishoboye byose. Yashobora kukugira umukire, yanakwemera ukaba umukene. Jehova irera aririmbye ngo nibwo bumana bwa ishyiraho abami ni nayo ishyiraho abagaragu.
ni nayo igira abantu bazamu ba mu rugo nibwo bumana bwayo wibona mwene so yatabawe ngo uvuge ngo ni satani mutabaye gute si imana dukorera iratabara yewe navuga imana namba yubusa tazi ko bambara nigeze nsura umuntu hari musanze kuko nge nari ntuye ahitwa kukabatwa fite umwana wanjye wa kabiri witwa Ishimwe Baraka ni nabo bakunda kunyitirira hanyuma ndarayo umumama wo mwurwo rugo n'uyu munsi turi inshuti ibi ndi kuvuga bizanyura kuri social media n'uyu munsi ni inshuti yanyu none tugiye kuryama afata pamperisi nubwa mbere nari ngibonye sinari nzi ngo ni igiki yambika umwana ni za pamperisi zimeze nk'udukariso amwambitse ngira ngo n'agakariso ndagenda naryama bigeze nijoro umwana nyine akora ibyo namwe muzi arituma ndavuga ndayiga mana wende ndagerageshwe n'ubusaka gakabutura kabandi ntariko ndabyuka ndi kugafura ntabwo nakajyana rwose kandi rwose kuva na kera numvaga nakorera imana ndi inyangamugayo kandi mbibabwije ukuri ndavuga ntakaga kariso kabandi sindagatwara ahubwo ndabyuka ndi kugafura narabyutse mu gitondo ndagenda niherera n'umukozi ndamubwira nti nshakira ibase mufuriramo nyine iyo mufuriramo ibyaha by'abana ati hano nta byaha tugira nti nibase mufuriraho ibintu byanduye cyane arambwira ati keretse ruriya rujerekani twa kesemo kabiri nirwo dufuriramo ndagenda ndiherera ndafura mbona karacitse ndahiga mana ndageragejwe nirukanye abadayimoni nk'ibihumbi 400 ntindakubita ndahambiriza naritagura abadayimoni bashaka kunkoza isoni daka mbona karagiriye mu mazi ndaza mfite n'ipfunwe ryinshi ngeze muri saro mbampamagaye wa mumama na n'uyu munsi tumwita mami nabwira ni mami nti ngwino hano mujana ku ruhande namubwira nihangane ndakugerageje ati biki tikaga kariso atagaki tikaga kariso mwampaye nkambika baraka tiyakitumyemo none ngiye kugafura karacika muje mumenya kubana n'abantu bose amahoro cyangwa si neza nagiye kubona mbona zenza amarira mu maso arankurura njyana inyuma kugira ngo umugabo watabyumva arambwira ngo kariya ntabwo bagafura kariya barajugunya nti n'ukundi kari keza abagiye mu cumba afata pamperisi nka 20 arambwira ati nawe ujura dukoresha nawe reba umugore wafuze pamperisi kuba ari kurira indege buri munsi ubu ntavuze ko imana igira neza navuga ngo iki muri ubwo buzima imana yambwiraga kwizangirira neza imana yambwiraga ko nzitwara mu modoka ngashaka aho bizava kahabura kugasanga abantu baravuze ngo ibintu bivuye kwa satani gute imana idasubiza ntawayisenga ubundi nge telo shayfon nushake wongere uyivuge imana yubatse ubuzima bwawe abadayimoni bari barasenya ubuzima bwawe imana yongeye kubwubaka kandi irabukomeje imana yacu ipfa kuba iri kukubonamo umumaro ipfa kuba iri kubona uzaba umukozi wa none n'ejo hazaza ubwo buzima
babwira umuntu ngo azicara mu modoka gute atazi no kwa no kumenya pamperis nigeze nsura umuntu hani Kigali yarutaramo baranjyana kezeyo bagira ngo ndi umusirimu dore ko abantu b'Imana batwubaha none wavuga ururimi bati uyu noneho ni kizima bakakubaha hanyuma bagira ngo ndi umusirimu naho byararangiye barambwira bati mama mami dore dushe iri hariya byo murakenera byose murabisangamo mugende mwiyuhagire hanyuma muradusanga hejuru mu cyumba cyo hejuru niho turasengera nubwa mbere nari ngeze muri etage baninjiye muri dushe mbona urundu rwubatse cyakibase nibase ndayibura umva amahirwe nageze nuko ntahise niyambura imyenda nahise nsohoka nifiyeri nk'umuntu ufite ukuri mbwira umukozi ntumva we usiko mwibagiwe nigira umunyamugi tusiko mwibagiwe ati twibagiwe iki intibase atuvuze ngo iki ntibase n'akajerekani karimo amazi abarinji we yabonye ubu buhamya arasekaga agatende agatembagara abaraje barambwiye ati mami murakanda hano nimushaka amazi ashushe nimushaka konje mukande hano hanyuma nta kibazo narakanze amaze kugenda nanze gukuramo imyenda ngo bitananire gakanda nti ashushe akonje ashushe akonje natinze muri dushe uyu munsi nimvuga ko mfite iwanje ibyo byose birimo ubwo ngo ndirase gute si ndirase gute n'Imana ishoboye byose hola se fotere mwami Imana yacu waraturi uturinde umujinya wa satani uturindira muri isi ishaje uraturinda ntitwapfa nubwo twahuye mwami we inzitane n'ibibazo byo amiwe wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda nditwa wagaragaje ukunesha kwawe mwamiwe uraturinda nditwa iyo mvuze ineza y'Imana buraho ntangirira buraho ntangirira kaburaho ntangiriza n'Imana ikura umuntu mu busa ni gutoragura baragutaye nabyaye umwana wa mbere mbura icyo mwambika musaza wanjye dukurikirana ansanga mu bitaro vukana n'umushumba witwa Semajeri iwabo ni njye bucura ansanga mu bitaro abari uje kungurira imyenda y'umwana ntambaraga dufite njye n'umugabo ku mwana wa mbere ndikubyara umwana wanjye uwo wa kabiri witwa Baraka
mubyara bambaze tubura ibihumbi 8 byo kwishura ibitaro umutwara arambira ngo sheri ndagukunda ariko ntaho nakura ibihumbi 8 arambira ngo asigaye inzira imwe gusa arambira ngo yaranje utoroke toroka ibitaro sigamwe iranga muntu yanjye toroka ntari nakira mfite igisebe aba mama murabyumva bakajya banyomoza ubuki ndikubabara nta kinya nimvuga imana ngo nakabije nzayivuga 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 Imana yambwiraga ko nzimukira Musanze tuye kukabatwa turi kuburara turi abageni kasanga umuntu aravuze ngo byarabushoboye nta numwe washobora ni Imana byose bishoboye ubuhamya bw'uko nagiye gutekera ubugari Imana mwarabwumvisha ni ingaruka nzana bubabwira kuko umwanya wo wagiye gera ku rwego rwo guhaguruka njya gutekera Imana ubugari Nimvuga imana ngo yangiriye neza ngo ndakabije nzavuga imana Savuga imana savuga imana yikorera uzi kwihemba Imana irahemba iyi turirimbira irahemba iyi tubwiriza irahemba igiye kiragera abakozi bagahembwa Haleluya Ababyeyi bo barabizi cyane iyo umwana kunejeje wumva wakora no kumbuto ukanezeza umwana Imana rero ni umubyeyi iyo inejeje iguhuhira mu ngata siko bizaba mu bayitegereza nta uzakorwa n'isoni keretse abava mu masezerano tampamu ibi byose mwumva ngo Imana iri kungirira neza yikeraga nkabwira Imana ngo mana uzandinde icatuma wicuza nusohoka urasoma ku modoka yanjye haranditse ngo Yesu ntagasuzugurwe duhari inyuma nashizeho ijambo riri muri Yesaya rivuga ngo abakorera Imana ntibazaruhira ubusa ntampamvu nimwe nava ku Mana ibyo abantu bavuga ntibyantandukanya n'Imana Imana yavuganye nanjye ndi umwana ivugana nanjye ndi umugeni ivugana nanjye nabyaye uwa mbere n'uyu munsi iracavugana na yo isaha bampaye irarangiye dusoze ko ndi kubona mushumba gifashwa ari kumbwira ngo nongere mereza n'igice dusenge dusohoza dutanga Imana iguhe umugisha hanyuma Petero narindi kubabwira ko yari umukire Petero buriya yari afite uruganda rutunganya amafi yari afite n'inzu za kadasteri hari Galilaya yari umukire umuntu wari ufite uruganda rutunganya amafi Petero yari umukire hanyuma rero abwira abigishwa ati njye nisubiriye kuroba n'ubundi niwo murimo Yesu yansanzemo baramukurikira niko twasomye ariko ngo bakeshe ijoro ntibagira icyo bafata korera mugenzi we mu kiganza umumbwirire ngo Imana ikuvuye imbere waseba icyo waba uri cyo cyose uko waba uri ko kose Imana ikuvuye imbere waseba kuko bari batakaje Yesu basubiye kuroba ibyiringiro bibabanye bike bibagirwa ukuntu Yesu yahumuye impumyi bibagirwa ukuntu kwa ba Lazaro hari ikiriyo hagahinduka ikirori baribagirwa ariko ngo bahageze ubundi Yesu ibyaremwe byose abitiza amatwi amafi ayatiza amatwi amafi amenya ko baje kuroba Yesu batari kumwe amafi arabwirana ati tube twibereye hirya aba baturage tubakwepe amafi abakwepa ngo bakeshe ijoro abahanga mu kuroba bavuga ko ubundi kuroba neza baroba nijoro iyo bumaze guca ntaco wafata ngo bakeshe ijoro twasomye ngo ari kumuseka utambitse vuga ngo umuseka utambitse
Yesu ngo araza nabwo ntibamumenya iyo wamutakaje uburi mu gahinda ntabwo wapfa kumumenya ariko Yesu ni umunyembabazi kandi aracyadufite mu biganza ngo arababwira ngo bana banjye bana ese mufite ibyo kurya wagize ngo baramumenye ngo ntabwo bamumenye this ariko ahageze imirimo ye n'ibitangaza birivugira baravuga ngo ngaho ni mubirindura inshundura mwongere murobe mwerekeze ibumoso ngo barabirindura cyokora ababikoze ngo hazi bifi byinshi Petero rero yari umuhanga mu kwihana baravuga ngo nje sindaje kwiyereka Yesu namenye ko ari Yesu dore niyambariye ubusa ngo yirukanse ari kuja gushaka umwitero ngo yambare iyo watakaje Yesu uba wambaye ubusa ico nkundira Yesu afite umwambaro wo kwambika buri wese agahisha isoni z'ubwambure bwe bava mu bwato babona umuriro babona amafi yewe mumbwirire ngo muri Yesu harimo akantu abamuvuga nabi mubagira inama barekeraho Yesu aragabura yubaka ingo zari zisenyutse agwa agaciro barakakwambuye niwe wavuze ngo ye mwabarushe avuga ngo nabaremerewe avuga ngo mwese ntabwo avuza b'i Kigali gusa ahubwo n'indushi ziba muri Amerika n'iziba muri Canada n'iziba mu Bufaransa aravuga ngo namwe nimuze ndabaruhura ntabwo ngo n'indushi ziruha zambaye amabaze hari n'iziruha zakubisemo amakostime avuga ngo mwese nimuze hari n'iziruha bazita dadi hari n'iziruha bazita mami aravuga ngo mwese muze munsange ndabaruhura yongera twiyereke twasomye muri Matayo n'inkuru za Yohana uyu Yohana yavuze Yesu neza ataramubona atunganya inzira Yohana ni nawe wabatije Yesu Yohana avuga Yesu neza imitima y'abantu iraruhuka igihe kiragera Yesu ashaka kugira ngo Yohana akure ndashaka kuvuga ibintu bikomeye akure kugera ku rwego atagushwa n'ubusa Yesu arabyemera uwitwa Herode ngo afite ibirori afite anniversaire hanyuma agakobwa ka Herodeya karabyina Herode arishima hanyuma Yohana we yari mu nzu y'imbohe naringize ngo mbabwire ngo aho uri ntiyakuraho icyo Imana yakuvuzeho muranyumvise muranyumvise hanyuma agakobwa ka Herode kabyinye Herode ngo arishima nyina wako kana yitwaga Herodeya Herode ngo aravuga ngo ako kana mukanzanire arakabwira ngo nsaba icyo ushaka kana karavuga kati reka ngishe mama inama nyina arakabwira ngo Yohana yaratuzengereje ariko tubuza gukora ibyaha twagize amahirwe ari muri gereza reka tumwishime hejuru abwira kana ngo saba igihanga cya Yohana kubera ko Herode yari yamaze kuba ngo ica umwana arasaba cyose aragihabwa akana karaza akabwira Herode kati ndashaka igihanga cya Yohana abari aho bose nubwo ntari impari bashobora kuba baravuze bati aka kana karibeshe kuko Yohana ni mushuti wa Yesu ntabwo Yesu yakwemera ko Yohana igihanga bagica reka nkubwire ntabwo Yesu yigeze adusezeranya ijuru tutazanyura mu ntambara ahubwo adusezeranyije imbaraga zitunyuza mu ntambara ntiducogore kugeza ubwo tugeze mu ijuru abari hano haleluya iyo basaduraka batanyura mu itanura
ntabwo tuba tubabwirizaho impamvu tubabwirizaho ni uko banyuze mu itanura ryacanywe kandi ryanyegejwe ariko ntiribatwike haleluya imana ntiyigeze idusezeranya ko tutazaca mu muriro ahubwo yadusezeranije ko niduca mu muriro tutazasha abari mu iryo teraniro batumva rero ntabwo yesu yagikora yohana yohana avuze yesu neza naho yesu yari ashaka ko yohana asobanukirwa neza yesu ubuzima uri kunyura mu uyu munsi ntabwo imana ikwanga irashaka kugira ngo ukure ejo uzakomere ukomeze n'abandi umuntu wese uzakomera imana imucisha ahantu hakomeye aba bantu manza barambiwe reka dusenge ariko rata aho gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero abafite gahunda nibagende noneho rero yohana ari muri gereza ngo yatumye kuri yesu abwira abigishwa ati maze rero mugende mumbwire yesu nabatije yesu navuze neza ntari namubona uyu munsi tukaba turi inshuti ni na mubyara wanjye mugende mumubwire ngo ese ni wowe yavuze cyangwa ategereza undi urumva yohana yari yakamumenya neza umuntu ashobora gusirimba hano ariko wamwima mikorofone agahitagwa uwo muntu abakomeye cyangwa abatarakomera yohana tuma kuri yesu ati mugende mumubwire ni wowe cyangwa ategereza undi yesu ahita ahafata impumyi arazihumura ibirema biragenda twumvise ngo n'abakene ababwira ubutumwa bwiza abapfuye arabazura arangije abwira abigishwa ngo mugende mumbwire yohana ngo hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha abigishwa batariko rero yesu nawe arakimukoze none subwo iki gisubizo nicyo turagenda tuvuge baraza yohana ati yesu asigaye he bati nta na gahunda afite yo kuza yohana ati mwe kuja muramubeshera yavuze ko azadutabara abandi bati nyine aracyakomeje gutabara kuko na yampumye yo kwandi iri kwendera arayihumuye yohana ati yampumye isi yasambanaga abandi batamaze kwikiza ubusambanyi none arayihumuye mwatashe cyangwa muri hano abandi bati turi kukubwira ko na wa mukecuru wacuruzaga ubugoro ariko ari ikirema afite ubumuga bw'amaguru yesu aba kumukiza ubugoro arangije amukiza n'ubumuga bw'amaguru yohana ati none se ababwiye ngo araza ryari abandi bati tubonye nta na gahunda afite yo kuza vuba kuko umurimo uracyakomeje ahubwo aravuze ngo hahirwa uwibye bitazaho yohana ati yesu ntabwo yakinkora ni ukuntu namuvuze si njye wamubatije ntimubizi abandi bati twarabibonye n'akanuma kari kuguruka yohana tumva rero ubwo arahita aza yari ari kubakinisha yohana agiye kubona ahubwo abona intumwa ziraje ngo herode aragushaka yohana aragenda ati nubwo bansohoye ariko ntabwo barankate igihanga kuko mfite amasezerano ntabwo amasezerano akuraho kugeragezwa icyiza cyo kuba dufite amasezerano twe no ku munsi mubi turakomera yohana ageze mu kibuga hagati herode ati rero yohana urabyihanganira umwana ansabye igihanga abandi bakavugira nk'aho hirya bati turi kuri ntabwo birashoboka imana yarabivuze ariko tugomba kunyura no mu bikomeye abandi bati yesu yibeshe yohana bakamuca igihanga nge nasubira kunywa n'urwagwa undi ati ntibagikuraho njyewe ndaje kuzana n'umugore wa kabiri undi ati nge ntibagikuraho sinzasubira muri korari yesu bose bareba mu mitima aravuga ati abagwa ni mugwe abazabyuka nakoze igitangaza baruta baguye ntabwo munyumvise we abagwa ni bagwe abazabyuka nakoze igitangaza ni benshi bagiye ko nababona igihanga kivuga bati yesu we batuzi ko binarangiye igihimbira cikubita hasi igihanga bagihereza herodeya aragenda gitaka muri saro niko ari kugishinyagurira ati yohana wewe wavugaga ngo ndi umunyabyaha none birangiye baguci umubiri baje kuwushingura ariko abanyantege ngeya bati niba ari kuriya yesu akora twese turamuvaho batangira kuvuga yesu aricecekera kuko yari azi icyo arakora turi mu ijambo rivuga ngo yongera kwiyereke hanyuma rero yesu yarabambwe amaze kuba amanuka ikuzimu
icambere yakoze uwacu yabivuzeho neza yavuze ngo satani ntabwo akinga ahubwo yegekaho icambere Yesu yakoze yafashe satani amwambura imfunguzo arangisha aragenda fungurira bera uwa mbere yafunguriye ni Yohana Yohana avuka afite igihanga kizimu Yesu ati Yohana ati Perezi ubu uracyavuga ngo ninje cyangwa sinje Yohana ati namenye ko ari wowe Yohana ati none Yohana ati cya gihanga bakase sikiri he Yesu ati mpamvu nemeye ko bagikata kiriya nicyo cyaguteraga gushidikanya kiriya ni fotokopi mfite orojinari Yohana ati burya bwose nagushidikanyagaho nambaye ayiwe fotokopi Yesu ati fotokopi nitera abantu gusambana bakongera bakagoroka bakaririmba fotokopi nituma bavuga butumwa batubura fotokopi nituma abagabo barenga ku bagore babo fotokopi nemeye ko bayigukuraho Yohana ati mbabarira disi igihanga bagikuyeho nshimanza naho ubundi wari uri kundokora Yesu ati hubwo ngwino tugende aho wasebeye niho ngiye kugusebezurira Yohana yazunguza igihanga ati ni original haleluya barasamuka bageze i Yerusalemu abantu bati uriya ninde abandi bati ko turi kubona ari Yesu uriya ninde abandi bati ni Yohana abandi bati mwe kuja murashinyagura Yohana ntimuziko umubiri wushinguwe hano hepfo igihanga ndikiri kwa Herodeya ntibana gisize na Verine kandi bati ko turi kubona sana Yohana kandi bati buriya ni nkase wabo wa Yohana ariko Yohana murabizi ko byarangiye naringize ngo nguhanure nkubwire ngo abadayimoni bashoboye fotokopi orojinari Yesu yarayibitse ige bagishidikanya umwe baravuze ati ariko reka ngende kwa Herodeya ndebe ko cya gihanga kinatatse ku kabati abarirukanse baravuze ati Herode tureberaho ku kabati cya gihanga cya Yohana kinaracyahari Herode ati singikirana na gisize Verine kugira ngo kitazaborara undi ati none ko tubonye usa na Yohana igihe Herode atari yasubiza undi muntu azari kwiruka ati we reka Herodeya twamaze kumenya ko Herode yabitse fotokopi orojinari Yesu yari yarayibitse haleluya kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite nditwifuza undi murengezi undi murengezi oh, haleluya ingoma yawe izahoraho ubwami bwawe uzahoraho nanjye nziwe mu mahema yawe ibihe Itashira Oh haleluya Yesu Abari barasubiye ku nzoga bati muturebere Uriya ni Yohana abandi bati ni Yohana kiragihanga ni original Ntabwo agishidikanya ari kuvuga ngo Yesu ni umwana w'Imana Barage bati Yohana wowe Yohana ati ninje nizo nkweto wambaye ni wowe Yohana ati ninje yari yambaye inkweto zivuga ngo gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika basa kuje mu isoko yari yambaye ipantaro ivuga ngo kuko umwami Imana izantabara icyo gituma ntamwara Imana yongera ikwiyereke mwakire neza ijambo ry'Imana waradepoje biranga ni fotokopi Orojinari bizemera Muraho
muraho wahuye nibigukomeretsa ucika intege kuzana ubuhanuzi buvuze ngo rekeraho gucika intege byarwanyije photocopy original Yesu yarayihishe haleluya intambara umaze iminsi urwana zafashe kuri photocopy original Yesu yarayibitse ikimenyimenyi nuko hirya y'ubuzima turimo twiteguye ubundi buzima muhaguruke dusenge Yesu yongera kwiyereke ko rero muri kumwe mu kiganza umubwire ngo aracyashoboye gukora wahuye n'ibiguca intege ariko byafashe kuri photocopy ikimenyetso ni uko utapfuye upfushije ubukwe inshuro nyinshi original irabonetse nawe ukoze ubukwe tugiye kubwira imana ngo ongera utwiyereke natwe tukugiriye icyizere uwiteka ndanezezwa no kubabaza umuntu no kumutera agahinda no kumukoza isoni naho yababaza umuntu amugirira ibambe mana data wa twese uri mu ijuru hirya y'intambara zose twanyuzemo hirya y'ibiduca intege twageze aho duhaka imbaraga zawe twageze aho ducika intege dusubira inyuma ariko tumenye ko burya abadayimoni barwanyije photocopy original wakomeje kuyibika babarira abantu bose basubiye inyuma kubera gutinya ibigeragezo babarira abantu bose basubiye inyuma kubera intambara za buri munsi turwana babarira abantu bose basubiye inyuma kubera ibitero bitandukanye duhura nabyo tumaze kumenya ko satani ashoboye photocopy ariko original satani ntabwo ayishobora twongeye kukugirira icyizere abagore bakugira icyizere urubyiruko rukugira icyizere tugukomeye mu mashyi twakira imbaraga zituma dukomerera aho satani yari azi ko tutazakomerera muraho ubu mwiri iteraniro harimo umuntu utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza hari umuntu utari wabatizwa hari umuntu wabatijwe agasubira inyuma akaba yumvise ko akwiye kongera guhendahenda Yesu ngo amwiyereke akamfasha akazamura ikiganza tukamufasha gusenga zamura ikiganza turebe zamura ikiganza wowe utari wabatizwa cyangwa wowe wabatijwe ugasubira inyuma ukamuvuze ngo Yesu ongera unyiyereke zamura cyane uze ngo usengere urimo watera intambwe ngwino hano mutera intambwe muze hano muhagarare hano nubona ko nibagiwe Yesu uzanyibutse bya byuya byawe wabize ku bwanjye wari mu biti uri mu biti nijoro ku bw'ibyaha byanjye byaragushe njaguye pe iminsi umaze urayizi ariko iyo usigaje ntabwo uyizi nubwo impanda yaba itinze kuvuga ariko urupfu rwo rurahari mbese ubu impanda ivuze wagenda ese impanda ivuze wayumva uracyari guhendahendwa imana iracyagufiteho umugambi tera intambwe ze tugusengere tera intambwe izo nzozi mbi uraramo izo ntekerezo zikuganisha mu kwiyahura ayo marira urarurira Yesu ashoboye kuyahoza kadusenge iteraniro ryose muhaguruke tugushimiye ko ari wowe mana yo kwizerwa tugushimiye ko ari wowe utanze umubare w'abakizwa ukagabanya umubare w'abarimbuka abashobo bateye intambwe tera 99 ubasanga bakuremo ibyabaca intege kandi ijwi ryawe ryinginga rikomeze kubahumuriza ndimo numva imana imbwira ngo abantu bose barindiriye mu nzu y'imana imana ibahaye imbaraga zo kwishima hejuru isi
abantu bose barindiriye mu nzu y'Imana Imana ibarinze kugushwa n'ubusa kabana Imana ibahaye imbaraga zibasimbutse ibyago kandi umuntu wese warindiriye mu nzu y'Imana Imana irambwiye ngo imwemereye ko nayitabaza izajya imutabara mwirinde ibyabasubiza inyuma kandi mwirinde ibyabaca intege Imana iracyateze amaboko yiteguye kurengera buri wese uri hano ngushimiye ko utanze agakiza k'umwimerere ndagushimiye ko mbonye abantu bari kubatizwa uzanye umubyutse hano uzanye umubyutse ndabibonye abaririmbyi babaye benshi abaporotokole babaye benshi ukoze igitangaza Kristo ntabwo uzigera ubura abakiriye Imana irambwiye ngo ikijije indwara z'amayobera hari abantu Imana ikijije amaso umuntu wari uri muri piriyave Imana arica imukoreye Imana itanze akazi Imana irambwiye ngo yongeye umubare mwinshi w'abakizwa igabanyije uwabarimbuka kandi yibereye mu kazi ije gushyira ibyayo ku murongo tugukomeye mu mashyi tukuvugirisha impundu buri wese wateranya azamura ikiganza Imana itanze imbaraga za none n'iz'ejo hazaza igihe cyose mujye mwibutsa Imana itariki ntituzakuvaho none n'iteka ryose amen.